Ibihe byiza kuri mwebwe mwese mukomeje gukurikira gahunda za TV One twinjiye mu mwanya makuru ku buryo burambuye ni amakuru agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Hari abaturage bibumbiye muri koperative Icyerekezo ihinga ibigori mu murenge wa Gashenyi mu karere ka Gakenye bavuga ko mu buhinzi bwabo nta nyungu bakuramo bitewe n'amafaranga bakatwa ya hato na hato bikiyongeraho ko n'igiciro bagurisha umusaruro wabo hari gito. Hari umugabo wo mu murenge wa Giheke mu karere ka Rusizi wariye inyama iramuhagama bamwihutana bamujyana kwa muganga akihagira ahita apfa nk'uko byemejwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge. Abarema n'abaturiye isoko rya Karambi riherereye mu murenge wa Rushaki mu karere ka Gicumbi baravuga ko babangamiwe no kuba ritagira ubwiherero ku buryo ngo ushatse kwiherera yiyambaza ibihuru cyangwa akajya mu mirima y'icyayi. Ubuyobozi bw'akarere ka Gicumbi buvuga ko bugiye gukorana n'abakorera hafi y'iri soko hashaka uko haboneka ubwiherero. Hanze y'u Rwanda, Burusiya burigamba gusenya imbunda nini 950 za Ukraine zirasa rokete n'intwaro hafi 400 zirasa misile ziri ku butaka kuva intambara muri Ukraine yatangira. Mbaye ikaze mo n'amakuru ku buryo burambuye ni amakuru mugiye kugezwaho na Gentille Giribambe Owase. Mu karere ka Ruhango mu murenge wa Mwendo hari abayobozi b'imidugudu n'abanyerundo bahagaritse inshingano zabo mu rwego rwo kugaragaza ko badashyigikiye gahunda bita idasobanutse yo gutanga ibiribwa mu turere dutandukanye tw'intara y'Amajyepfo aho ngo bihabwa ngo hari abahawe ngo ibiro birenga ijana by'ibigori n'ibishyimbo ariko ngo abakene ntibahabwe na bike. Ubuyobozi bw'umurenge wa Mwendo buvuga ko iyi nkunga yaturutse ku rwego rw'igihugu ikaba yaragenewe abaturage batishoboye kurusha abandi. Ni mu gihe ubuyobozi bw'intara y'Amajyepfo bwo buvuga ko iby'igahunda y'ibiribwa biri guhabwa abaturage butayizi. Daniel Dushimo Muremyi haraturamburiye inkuru. Uturere twa Ruhango, Muhanga na Gisagara ni hamwe mu himwe mu mirenge iruka guhibiribwa abaturage birimo ibigori n'ibishyimbo. Gusa mu karere ka Ruhango mu murenge wa Mwendo ngo abaturage benshi barakajwe n'uko ababihabwa ari bo bifashe kurusha benshi mu bashonje. Nge nyine ibintu byatangaje abantu bose isi yahinze n'umushyitsi abantu banyeganyeze. Dore inzara tumaze. Noneho barabona umuntu uhingisha abakozi 10 ku munsi. Abahingisha bakaba ruya ku ibyo bishyimbo. Habaye ibimenyane. Abantu bose babakire. Niho bagiye bafata nk'ibyo bishyimbo umuntu akazana ibiro 108. Bakamuha n'ibindi 108 by'ibishyimbo bikamagana 213. Kwifuzaga ko nibuze bagabanya. Ndahingira 500 buri munsi n'ubumvuye mu kiraka. Ariko ababifashe. Ababifashe ni abakire kandi bakaba aribo bongererwa. Ntibari babakene nkatwe. Ibi ngo byatumye hari abatangira guhagarika inshingano bafite mu midugudu. Mu kagari ka Nyabibugu mu mudugudu wa Rukeri ngo hasigaye umukuru wawo abandi bagize komite nyobozi ngo babaye bahagaritse inshingano ushinzwe umutekano we ngo yeguye. Batanze ibyo kurya ibishyimbo n'ibigori ariko abaturage bijujutira ko byahawe abantu atari bo bafite ubushobozi buke kurenza abandi. Nibi ibi bintu bikomeje kubaho gutya njyewe ntago nashobora gukorera muri iyi strategy. Njye mitamo kwegura nanditse ibaruwa nsezera. Abanyerondo muri uyu mududu n'abawituzi nabo ngo bahagaritse inshingano. Ni abayobozi bari inuzi ibigori natwe twanga kujya kuyorona. Twebwe turashonje inzara igiye kutwica. Abayobozi biriri ibishyimbo abaturage dusigara dukanuye. Inama se tuzanayisubiramo se ahubwo nta nama tuzasubiramo ntabwo tuzayisubiramo rwose. Budu niwe ushobora kuzikorera wenyine kuko ari urya twebwe tukaburara. Muri aka kagari ka Nyabibugu ko mu murenge wa Mwendo abahawe ibiribwa ubwabo bamwe muri bo barisabira leta ko yatanga amakuru arambuye ku cyatumye ari bihitamo kubiha kuko ngo byateje umwuka mubi. Tuzabyikorera tubisubizeyo kubera yuko
ngo twafashe ngo bo ntibafate icyo bavuganiraho abaturage nuko baremesha inama abantu bose bakamenya yuko ibyo bintu ari tombora yaguye ku muntu uretse mu karere ka Ruhango no muri Muhanga mu murenge wa Rungi abaheruka guhabwa ibiro birenga 100 by'ibiribwa ngo bari gushinjwa ubusambo Tifina Red One byifuje kumenya makuru ahagije kuri ibi biribwa biri gutangwa mu turere tumwe na tumwe tw'intara y'Amajyepfo uri kubitanga nabo bigenewe gusa Guverineri Kayitesi arisabwira ibi bitangaza makuru ko gahunda yo gutanga ibiribwa na watayizi yagize ati wabaza mu turere ngiye nta makuru mbifiteho ku ruhande rw'ubuyobozi bw'umurenge wa Mwendo mu karere ka Ruhango umunyamabanga nshingwabikorwa ni Muhire Floribert byari bigenewe abantu byagaragaraga ko babikeneye koko abo nibo byari bigenewe urumva rero ntabwo hashobora kuboneka ibintu cyangwa se ibiribwa byagera kuri buri muturage wese byatanzwe n'uruhe rwego byatanzwe n'urwego rw'igihugu byageze ku murenge bivuye he n'inzego z'igihugu n'inzego z'abaturage nizo zabitanze biza bigenewe wa muturage bigaragara ko abikwiye koko mu bihabanye n'amakuru yatanzwe n'ubuyobozi bw'umurenge wa Mwendo abaturage bavuga ko batagize uruhare mu kwitura abakeneye gufashishwa ibiribwa kurusha abandi ndetse na bamwe mu bagize komite nyobozi z'imidugudu imwe n'imwe ngo nibaza aho byakorewe bituma mu mududu wa Rukeri hari abafata umwanzuro wo gusezera ku nshingano bari bafite kuko ngo byatumye abaturage bigumura ku buyobozi bw'umudugudu Daniel Dushimu Muremyi mu karere ka Ruhango hari umugabo wo mu murenge wagiye mu karere ka Rusizi wariye inyama iramuhagama bamwihutana bamujyana kwa muganga akihagera ahita apfa nk'uko byemejwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge Alfred Ntakirutimana araturamburira inkuru Duwa Murambi ni mu kagari ka Giheke ko mu murenge wa Giheke ni muri kano karere ka Rusizi aha muri iki gipangu turi kwinjiramo niho haguye umuntu uwo mugabo avuga ko yarakira umusore ariko ngo yarafite umwana hanze cyangwa se yari yarabyaye nkuko ababanaga nawe ahantu babitubwiye yinjiye muri uyu muryango agiye kurya yari kumwe n'abagenzi be akimara kugera ngo muri iyi nzu yariye ku nyama akimara gutamira inyama ngo yamunize bamutabariza bamujyana kwa muganga akimara kuhagera nyuma y'iminota 20 gusa ngo yaramaze gushiramo umwuka nkuko abari kumwe n'uyu muntu muri kino gipangu babitubwiye ndetse banamubonye muri iryo joro hari mu masaha nka za 2 ari nimugoroba nyine ubwo twumvaga badutabaje batubwira ko hari ikibazo dusote dusanga nibyo abantu bari bari mu gipangu rero bamuteruye bagerageje kumuterura bamugeza kuri centre de sante ariko nta minota myinshi yashize umwuka utaramushiramo nyuma ahubwo amaze gupfa ko niyo nyama yanasohotse njye namubonye uwo mwanya bari kumusohora hariya muri uriya muryango yarameze nabi cyane yari yacitse intege ntabwo yagishoboye nta maraga yari afite icyo nahise nkora nukubibutsa bamujyana kuri centre de sante kandi bahise bamujyana twabuze umuntu kandi twamukundaga yari nk'umuvandimwe kandi ni mwiza yitondaga muri make yari umuvandimwe ku rwanjye ruhande mbuze umuntu yarakira umusore ariko numva batubwira ko yagiraga umwana niko nawe yajyaga twibwirira byarahanze ariko yarakira umusiribateri bo urupfu rwe bamujyanye kwa muganga kuri centre de sante batubwira yuko ari inyama ya munizi nicyo kimenyetso kugeza iyi saha niyo makuru dufite yuko ari inyama ya munize bayiririye mu nzu muri iki gipangu muri uyu muryango bo bari abasore batatu bari kumwe mu nzu noneho bajya muri ambiance barasohoka baragenda bajya tembera nimugoroba baza kugaruka ubwo urumva bagiye mu nzu barateka kuko iyo umuntu ari mu nzu abanye ibyiwe nyine mu kandi kanya umwe mu basore babana asohoka avuga ngo nibamutabare barangije bafata umuntu bari bamusohoye inyuma y'umuryango inyuma y'urugi barangije bafata umuntu nibwo bahitaga bamujyana kwa muganga bamugeze kwa muganga bamukorera ibizamini babona ko ari inyama ya mwishi twegereye ubuyobozi bw'umurenge wa Giheke maze bitubwira byinshi ku rupfu rw'uyu muntu yakoreraga ikigo Chawasak ariko acumbitse muri uyu murenge wacu wa Giheke rero ku masaha y'umugoroba w'ejo nibwo twumvise inkuru itubwira ko yaratashye aca kuri bagenzi be ko bari abasore baturanye haciye asanga baratetse bamuha ku nyama bari batetse bamuhaye rero mu kuyirya iramuniga ni ibintu rero ngira ngo mu busanzwe hari igihe umuntu arya ibiryo uretse n'inyama akaba yagira ikibazo cy'uko biyoba cyangwa
muniga akaba yagira ikibazo cyo guhumeka bihutiye rero kumugeza ku kigo nderabuzima cyane ko ari hafi yaho ariko mu kumugezayo abaganga bagerageza kumufasha ariko biranga nyuma y'igihe gitoya ahita yitaba Imana duhita tumufata tumujyana ku bitaro bikuru bya Gihundwe kugira ngo abaganga bakuru bakore ni nabiri ya twita autopsy barebe niba koko nta yindi mpamvu idasanzwe yaba yabiteye bari muri icyakora bari muri iki gipangu bavuze ko iyi nyama yamuvuyemo bageze kwa muganga ngo bakigera kwa muganga ngo amaze gupfa inyama yisi sohoka kandi ntacyuruta Imana Alfredi TV1 Namakuru mukomeje gukurikira kuri TV1 mushaka gukurikira kandi mukoresheje application TV1 Prime cyangwa Facebook Live Bamwe mu baturage bo mu kagari ka Gitaraga hani mu murenge wa Masaka mu karere ka Kicukiro bababajwe n'imikorere y'umugabo witwa Muhozi William bashinja urugomo rukabije kugeza ngubwo akubita abantu akabica ariko ngo ntabiryozwe bavuga ko uyu mugabo usanzwe acunga isambu itariye aherutse kwica umuntu bakabura gihamya ngo none ngo n'uyu munsi hakaba harundi yakubise bikabikekwa yuko yashize mu mwuka abaturage bakavuga yuko banamwiboneye amukubita Fulgence Kizuwera araturambura inkuru Nyuma yo kumva amakuru yuko uwitwa Emmanuel yabayitabye Imana nyuma yo gukubitwa n'uwitwa Muhozi William utuye mu mudugudu wa Nyange mu kagari ka Gitaraga ku murenge wa Masaka ni mu karere ka Kicukiro abaturage babaye inka basaritswe n'uburakari tubasanga mu muhanda hafi y'urugo rw'uyu mugabo usanzwe ucungira undi imitungo bavuga ko noneho batari bubyihanganire Emmanuel wakoreraga mu rugo uyu Muhozi ngo umwana wo mu muryango waho yakoraga yarahanyuze amusaba umwimbi uwo asoroma umwe ku giti arawumuha umwana atungutse mu rugo awurya bakamenya nuwa wumuhaye Muhozi ngo yadukiriye Emmanuel arakubita amugira interi agiye kubwira ubuyobozi buramwirengagiza kugeza inkuru yumvikanye kuri uyu wa kane uwo yaba yashizemo umwuka aho mukobwa umwembe umwe ajya gutora mata Kwa musaza bati nyinde uguhaye umwembe bati n'umukozi wanyu nibwo bahitaga bazamuka baramuhondagura mudugudu nibwo ese yandika urupapuro rumukomezanya ku kagari tumuhatike igenda imujyana ku kagari yageze ku kagari gitifu ngo aramutererana ahita akomeza kuri ribu kuko yabonaga ku kagari batari kumwumva neza gitifu amusanga yaramubwira ngo sohokuze ngo ujyane kwa muganga nkuvuze yamwatse bya bipapuro ngo ahita bicagagura namanutse ngiye mu ishyamba gutema mwigete ngeze yo sanga umuntu aryamyemwo ndamurandata ndamuzamukana umva yari yakubiswa amaguru yabyimbye gukandagira atabibasha Emmanuel bavuga ko yapfuye azizi gukubitwa akanarangaranwa ngo yaje mu mujyi ashakishe nk'abandi benshi ntazi narye rindi bazi kuko ngo agikubitwa uwamukubise yanamwambuye indangamuntu akahita muri wese bavuga ko nta myitwarire mibi bari bamuzihuhu yatuma akubitwa byo gupfa azira umwembe umwe yatanze uwo mwana yarahabaga ntago yibaga nta n'ikindi kintu wamuvuga kuko ntago umwana yari umujura nta nubwo ari ninzererezi yaje ashaka akazi nkuko natwe twaje muri Kigali ntago yigeze yibahubwo nuko yari mwene wabo yarawumusabye kandi yaraje gutora amata n'ubundi mu rugo kwa mwene wabo kuko yamukubitaga avuga ngo nyabo nise nabarenzigi nabarengejeho urwiri ntacyo bantwaye twumvise ko uwo muntu yavuye mu mwuka nibwo byazamutse cyane bitera iki impagarara mu baturage Muhozi William ushinjwa ubwo bugizi bwa nabi abatuye aha bavuga ko ariko asanzwe ngo n'ubushize yishe umuntu bamubona imbere yaho atuye basanga banamuzi ariko icyo gihe ngo babuze igihamya nubwo bamuketse none ngo birangiye yishundi kigeze gupfa umuntu aragenda kubita amezi nk'atatu yaramukubisa mukubitira mu bijumba baramuketse kubera ko icyo gihe ntacyo byamutwaye arasunikira mu ishyamba nk'uko ngo yabikoze umuntu aranuka ubwo abaturage byarashakuje ariko gihamya irabura arakomeza binahanga bisanzwe urumva rero uwo muco ni mubi rwose kuri ubu ababyeyi nibo bari kugaragaza cyane impungenge bavuga ko iyi myembe iteye ku nzira uyu Muhozi yahoye uwasoromiyeho umwana ishobora kuzabahikura kuko iri ku nzira ijya kuvuma bati uwo Muhozi atabiryojwe ashobora kuzatumarira abana ntago twabiceceka dufite abana uyu munsi umwana ashobora gutembera ajya muri ya myembe ejo yamusangamo akabara mwishe ako uyu mwana akibagirana abaturage barashakuje buri cyo bitanga nayo baza ababyeyi bangana gutya n'abana bafite harimo umuhanda ujya kuva mu gishanga
naca umwembe bakamwica bakamutwikiriza ibitaka bizagenda gute ni ukudukorera ubuvugizi kugira ngo abana bacu natwe babashe kubaho twamenye amakuru y'uko uwo muhuzi yabashyikirijwe RIB imyitwarire ibangamiye rubanda ubundi ntiyihanganirwa kiritse uyifite yigishijwe kugeza yiretse ariko bamwe mu batuye muri aka kagari ka Giteraga bashinja ubuyobozi bw'inzego zibanze by'umwihariko mu kagari kureberera umunyarugomo kuko uwo muhuzi ngo yigeze no kwikubitira umwana akaba yaramuteye ubumuga ngo ntiyihanganira abaturanyi rero twarangije gukora iyi nkuru ntacyo ubuyobozi bw'umurenge wa Masaka budutangarije nubwo bwari bwatwijeje gusobanura iby'iki kibazo Frigence Kizuera TV1 Abari mana baturiye isoko rya Karambi riherereye mu murenge wa Rushaki mu karere ka Gicumbi baravuga ko babangamiwe no kuba ritagira ubwiherero ku buryo ngo ushatse kwiherera yiyambaza ibihuru cyangwa akajya mu mirima y'icyayi ni mu gihe ubuyobozi bw'akarere ka Gicumbi buvuga ko bugiye gukorana n'abakorera hafi y'iri soko hashakwe uko hakubakwa ubwiherero Atanazi Munyarugendo haraturamburira inkuru Kuri gitago ha urujyo furiye mu cyayi ngewe. Ukaje gukora iki? Ntajya kwiherera, none se ndajya he? Isoko rya Karambi rirema kabiri mu cyumweru rizama abantu bavuye mu bice bitandukanye by'akarere ka Gicumbi kongeraho n'ababaturutse muri Nyagatare byumvikanisha ubwinshi bw'abarirema. Bamwe mu barizamo n'abarituriye bavuga ko babangamiwe no kuba nta bwiherero rigira ku buryo bashatse kwikiranura n'umubiri bajya mu bihuru abandi bakajya mu mirima y'icyayi hari. Uwari gukora iki? Ndimo kwihagarika. Ni kwihagarika byo kwihagarika ariko atari mwese. Hari umwana. Yose ni umwana kuko ngo hari naho n'ibikoresho byose bindi n'imidi byose niho babimenye hariya. Ere biratubangamira cyane nko wenda umuntu ashatse kwiherera bituma ajya hakurya ari mu cyaro kinga akajya kwiyeranja nk'inyuma yenda nko muri ibi bishyimbo hari abajya mu gasanga bahahinda umwanda cyane icyo gihe ugenda unakebaguza wiugononwa ariko cyane irisazi ugasanga ahantu mbese hari utwatsi wose dushishe ubundi haba hari umwanda ntabwo nawe ukegera ibisazi biturura ugasanga ni ikibazo turasaba ubuyobozi kugira ku buryo bwadushakira ubwiherero ariko banabivuzeho ariko ntibabishyira no mu bikorwa uzakikurumye wakwemera nawe ubukubwe ntabwo ntiwabyihanganira ubusa wabyihanganira ukaba wakwicara nko muri iri soko biratubangamira mwese iyo ubonye nyine butahari wajya kwituma ukaburaho wituma urumva biba bitatubangamiye biratugora cyane umwanda guriyongera ahantu hose nyine wabona nimba ugiye ahantu aho kandagiye ugasanga hari umwanda ntango byaba sa kandi biranatubangamira cyane uragenda ukajya mu bya epfo iyo ngiyo ugakoramo iki Umuyobozi w'akarere ka Gicumbi Bwana Nzabonimpa Emmanuel avuga ko bagiye gukorana n'abakorera mu isantere ya Karambi bashaka ubwo bwiherero ubundi yenda ni amahirwe tuba tubwira n'abadukurikiye aha naho hari abantu benshi dushaka gufatanya n'abafatanyabikorwa bagashyiraho ziriya toilet public cyangwa se public toilets ahantu abantu bashobora gukorera cyangwa se bashobora gukemura ikibazo igihe bagifite mu mujyi rero zirimo haba hariya ku isoko hari n'izindi santere turi gutekereza yuko twa cyane cyane ku mihanda ino mihanda hanyura abantu bakora ingendo ndende kuko biriya biri mu by'umuntu akenera nta kabuza rero aho hantu naho uretse kwiyambaza cyangwa se gukoresha utubari tuhari cyangwa amaresitora n'iki twumva twashishikariza abantu gufatanya natwe bakumva ko ni naho hari amahirwe y'ishoramari abantu bashaka gukora ngo natwe tukaborohereza rero hari iby'akarere kazakora bijyanye yenda n'ubushobozi buremereye bikeneye ariko nk'aho ngaho za Karambi n'ahandi n'abacuruzi bahatuye bashaka gukora n'uwo mushinga kandi tukabashyigikira kugira ngo ubagannye nawe abateze imbere njye numva aricyo tugiye gukora ariko byumvikana ko ari uruhare rwacu private sector cyangwa se abikorera n'abandi cyane cyane aho abantu benshi kuko ari amahirwe nyine akaba abyaza umusaruro abakorera muri iri soko bavuga ko ubwo bwiherero bwazazira rimwe n'ikimoteri bavuga ko kutakigira ariyo mpamvu risangamo imyanda myinshi cyane Atanazi Munyarugendo mu karere ka Gicumbi Na makuru mukomeje gukurikira kuri TV1 mushobora gukurikira kandi mukoresheje application TV1 Prime cyangwa Facebook Live Abaturage bibumbiye muri koperative Icyerekezo ihinga ibigori mu murenge wa Gashenyi mu karere ka Gakenye bavuga ko mu buhinzi bwabo nta nyungu bakuramo bitewe n'amafaranga bakatwa ya hato na hato bikiyongeraho ko n'igiciro bagurirwaho umusaruro wabo hari gito Peter Clevan Zeimana araturamburira inkuru
bibumbiye muri koperative icyerekezo bakora ubuhinzi bw'ibigori, ariko iterambere bakura muri ubu buhinzi ngo ntaryo, kuko igiciro bagurirwaho ibigori ari gito cyane ugeranyije n'ibyo baba bashoye bahinga ibi bigori. Iba ariko byongeraho gukatwa amafaranga adasobanutse ya hato na hato, ku buryo birangira umuhinzi ntacyo acyuye. Tweza ibigori bakaduha ku giciro gikeya, ariko twe twaje kugura imbuto bakayitugurisha ihenze. Noneho bakongera batese kuki baduha igiciro giteye iyo byeze, ariko twe twagurisha twaje kugura imbuto bakaduca ku giciro kirekire. Ubwo nuko bimeze. Icyo cyo nicyo imbuto igira guhenda, ukagira amafumbire, ukagira usibye ko amafumbire hari igihe baduha muri nkunganire igiciro bakakigabanya, ariko ibigori byeze byo amafaranga aba makeya. Aba bari muri koperative icyerekezo ikorera mu murenge wa Gashenyi mu karere ka Gakenke, barabwira umunyamakuru wa TV na Radio One ingero z'amafaranga bakatwa bavuga ko adasobanutse. Kandi noneho bakadukata ibiro, bakagukata n'ibigorigori, bakagukata ejo heza nk'iki, kandi noneho ya ejo heza ntigaragara ko wanayitanze. Ubwo nayo icyo kibazo nacyo turakigira. Noneho ikintu kibabaza ababihinga bakavuga batese, bagira ukuntu badukata aya mazi, bakadukata ay'imintu z'ibigorigori, bakatubwira ngo imifuka ntituyigure, kandi niyo babijyanye ntibayitugarurira, barayigumana. Ibi rero ngo bibagusha mu gihombo, ku buryo babona ko umuhinzi ukora ubuhinzi bw'ibigori ngo ntacyo bimumariye. Abahinzi barahomba kuko urumva nta nyungu bakuramo. Nk'aho bagakuyemo inyungu babagwisha hasi iyo byeze bati kiro n'aya n'aya. Ubuyobozi bwa koperative icyerekezo buvuga ko buzakomeza gukora ubuvugizi ku buryo igiciro gito abahinzi bagurirwaho cyakiyongera, bikabakura mu gihombo bavuga ko bafite. Bwana Kanyamuhanda Teogene ayobora iyi koperative. Tugukeranye n'ubundi ko tuzanegosiya mbere yabo y'uko dusarura, tukareba ko wenda bakongeraho amafaranga. Icyakora uretse ibi, perezida wa koperative yabwiye umunyamakuru wa TV na Radio One, haniyongeraho iby'ubuyobozi bw'akarere ka Gakenke bwabwiye ibi bitangazamakuru ko bugiye gufasha aba baturage amafaranga bakatwa akagabanuka. Icyakora ngo bazanafashwa kubona rwiyemezamirimo uzabagurira umusaruro wabo ku giciro kirenze icyo bagurirwagaho ubu. Bwana Nizeyimana Jean Marie Vianney ayobora akarere ka Gakenke, nuko yabibwiye TV na Radio One ku murongo wa telefoni. Birasaba rero ko twagikurikirana tukareba niba ari amafaranga y'imifuka wenda ari menshi, tukareba n'uburyo yagabanywa, ariko kandi by'amafaranga akatwa ku mazi nawe urabyumva, amazi n'umutungo kamere. Icyo cyo twagikurikirana tukumva ngo kubera iki bayafata. Abo ngabo rero nabwo twareba ubwoko bw'imbuto bahinga, tukabahuza n'uwo mu rwiyemezamirimo ufite koperative yindi hano hirya mu gishanga hano muri Gakenke, hanyuma noneho nabo yaba ngombwa rwose nabo bakari bagurirwa rimwe n'abandi, n'ubundi n'ibishanga byegeranye. Kiriho ngo tugiye kugikurikirana kuri zo ayo mafaranga uko bayafata. Abahinzi barenga 500 nibo bibumbiye muri iyi koperative icyerekezo ikorera mu murenge wa Gashenyi mu karere ka Gakenke. Bose uko barenga 500 ngo bakatwa aya mafaranga adasobanutse, bo bavuga ko yigira mu mifuka y'abandi itari iy'abahinzi, bagasaba ko ibibazo nk'ibi biri muri koperative yabo byakemuka kugira ngo koperative ibe umusemburo w'iterambere ry'umuhinzi, aho kugira ngo ikize bamwe abandi biyikira isazi mu jisho. Peter Crevanize y'Imana, TV One. Dukomeje n'andi makuru. Abaturage bo mu karere ka Rusizi basanzwe bakoresha amazi y'amashyuza yaba kwiyuhagira ndetse n'ibindi, baravuga ko aya mazi yakonje atagishyushye nk'uko byahoze. Impuguke mu by'ubumenyi bw'isi Senateri Habimana Emmanuel asobanura ko kuba aya mazi y'amashyuza yarakonje bishobora kuba bituruka ku kuba ubushyuhe buturuka mu nda y'isi bwaritaruye cyane ubutaka aya mazi aherereyemo. Alfred Ntakirutimana haraturamburira inkuru. Abaganiriye na TV One bavuze ko mbere aya mazi yashyuhaga cyane ku buryo hari ibice umuntu atabashaga gukandagiramo. Icyakora kuri ubu ngo byarahindutse. Aba baturage bavuga ko izi impinduka zaje nyuma y'aho amashyuza akamye, simirwa ikongera ikatunganya akagaruka.
ariko ngo yaje yaratakaje ubukana bw'ubushyuhe. Yari yarashyuhaga cyane ku buryo yashyiragamo igitoki kikaba cyashya, ukaba waza ushaka kuwivura amavunane ukoga ku ruhande ariko hatari hagati. Ariko ubu ngubu byavuyemo. Ibyo ntabwo bikibaho. Mbere yavuraga n'imvune ariko ubu ngubu wapi. Byumva ntanye nigeze kuzana ikitoki ndakirya adacyahiye. Najyamo hariya gutya none ubu ngubu wapi. Uko yari ameze mbere nyine ubu ntabwo ari kakire. Ubushyuhe bwaragabanutse uko bwari imbere siko bumeze. Nibwo bwiza buradufasha cyane kandi bwagabaniwe n'uko bagendaga nyine bafata ibyondo bamenamo bagenda bahoma bagenda bahoma bagenda bahoma. Noneho rero ibyondo biza kuba byinshi bifunga amasoko yo mu kuzimu. Noneho maguma y'ibirunga yashyushyaga amazi yiyoroshaho n'urwondo. Ni mu urwo rwego rero hagenda hazamuka amazi ari ku bushyuhe bwa 15-20 mu gihe hari kuri 30-40-50 kugarukira kuri 70. Aba barakeka ko igabanuka ry'ubushyuhe bw'aya mazi bushobora kuba bwaraturutse ku mihindagurikire y'ikirere, na cyane ko kuva aya mazi yagarurwa mu mwanya wayo yagabanutse cyane. Narakuriye amashyuza yari manini, urabona yari magari, urabona riri abuye riri hariya, hariya amashyuza yararirengeraga. Twashuraga inka yarakomezaga agakata, inka twarazishuraga zije kunywa zikanyweramo hirya hariya. Hano niho twazaga kogera, hari ahakurya, hari ahakurya habaga ibintu bimeze nk'ibitare, niho twajyaga enda ufite nk'imvune ukajyamo ugasutamamo ukamaramo nk'isaha wasohokaga uri umusore w'imbirizi kabisa. Hari n'ahandi hariya hariya twagendaga ukayura amazi ukanywa, waba ufite imvune mu gatuza igakira. Yabaga ashyushye kabisa. Urabona hano atandukanye na hariya, hari urabona ko aragutogota. Ubushyuhe afite hariya butandukanye n'ubwahangaha. Kuki amazi yashyuhaga mbere ubu akaba atagishyuhe? Ni klima, njye ntekereza ko ari ibihe byahindutse. Impuguke mu by'ubumenyi bw'isi Senateri Havugimana Emmanuel avuga ko nubwo hakenewe ubushakashatsi kugira ngo hamenyekane icyateye igabanuka ry'ubushyuhe bw'aya mashyuza, gusa ku ruhande rwe arasobanura icyo akeka gishobora kuba cyarabiteye. Ubwo rero niyo amashyuza yaragarutse ahagabanya ubushyuhe, nabisobanura mvuga yuko ubushyuhe kugabanuka ni ukubera yuko asigaye ari kure cyane ya cya gikoma cy'umuriro kiri mu nda y'isi. Ni ukuvuga ko ategereye cyane ubushyuhe buturuka mu nda y'isi. Kubera ibyo byose biba mbega nagereranya, uzumve nk'uyu muntu yarwaye inzoka, ukuntu ibintu biba byiburungushura mu nda wumva byika no mu nda y'isi byo niko biba bigera, bihora bigera. Urumva rero ibyo byose biba bituma rimwe na rimwe ubushyuhe bwegera hejuru cyangwa bukajya kure, bigatuma amashyuza agira umuriro uri hejuru cyangwa uri hasi. Nibyo rero navuga ko bishobora kuba byarateye igabanuka ry'ubushyuhe aho ngaho muvuga mu karere ka Rusizi muri iki gihe. Ariko kugira ngo umuntu abyemeze, ubwo navuga mu bitekerezo bya rusange, byasaba ubushakashatsi bwimbitse bw'abajeologue n'abavirikanologue bakaba bashakisha neza impamvu y'ukuri. Ariko ngiye uko ntekereza, kubera ko tuzi ko ubushyuhe buturuka kuri uwo muriro wo mu nda y'isi, ubwo ni ukuvuga ko iyo bwagabanutse uwo muriro wo mu nda y'isi nawo uba wagiye kure yo ku butaka hejuru. Aya mashyuza afite ibice bibiri, igice gikoze nk'ikiyaga ari nacyo abantu bakunze kogamo, iki ni nacyo Simirwa yagaruye aha, hakaba n'ikindi gice cy'amazi aturuka mu butaka aho uru ruganda ruturikiriza intambi. Aya mazi rero niyo abaturage bavuga ko mbere nta wapfaga kuyisukira nk'uko bimeze ubu kuko yabaga ashyushye cyane. Icyakora ngo ubu nibwo bumva ari byiza. Ku mashyuza mu karere ka Rusizi, nari Ntakirutimana Alfredi, TV One. Kuri uyu wa kane, ambasade ya Israel yashyikirije akarere ka Gasabo ubuhumbikiro bugezweho buzafasha abaturage bahinga mu gishanga cya Nyarusenyi giherereye mu murenge wa Kinyinya kubona imbuto mu buryo buboroheye. Manzi Henry araturamburiye inkuru. Kuri uyu wa kane, ambasade ya Israel yashyikirije akarere ka Gasabo ubuhumbikiro bugezweho buzwi nka Modern Shade Net Nursery bwo mu gishanga cya Nyarusenyi Rufigizi giherereye mu murenge wa Kinyinya. Ni igikorwa cyagezweho ku bufatanye bwa ambasade ya Israel mu Rwanda ndetse n'itsinda ry'ihuriro ry'abanyeshuri bize iby'ubuhinzi muri Israel, Heriko. Ubu buhumbikiro bwitezweho kuzorohereza abahinzi bo mu karere ka Gasabo kubona ingemwe z'imbuto nziza kandi zitandukanye nk'uko umuyobozi wa Heriko abitangaza. Murakoze, nitwa Bucyana Rishari, nkaba ndi umuyobozi mukuru cyangwa se CEO wa Horeko. Horeko ni kampani y'urubyiruko rwize ubuhinzi mu Rwanda ndetse rwiga no muri Israel. Imikoranire ni myiza n'abahinzi ba hano Nyagisenyi Rufigiza. Tumaze imyaka irenga 5 dukorana nabo, ariko buri mwaka tugenda tubateza imbere, tuzana agashya kugira ngo batere imbere. Ibi rero tugezeho
nuko bufatanye bwa bw'igihugu cya Israheli baduteye inkunga yuko twakubaka shednet cyangwa se ubuhumbikiro bw'izingemwe kugira ngo tujye tuzihereza abahinzi bahanga kuko abahinzi ba hano ni Kigali kandi Kigali abahinzi baba abaturage babakeneye imboga ndetse n'imbuto ubwo rero twabazaniye kano buno buhumbikiro kugira ngo bafashe kubona ingemwe nziza kandi zizere. Nyuma yo gusanga umujyi wa Kigali ukomeje guturwa n'abatari bake by'umwihariko akarere ka Gasabo, Israheli nka kimwe mu bihugu byateye imbere mu buhinzi bukorerwa mu mujyi bwateye inkunga iki gikorwa binyuze mu kigo gishinzwe iterambere n'ubuhahirane cya Mashav. Ni igikorwa kandi biteganyijwe ko kizakomereza no mu tundi turere tw'imijyi itandukanye nk'uko ambasaderi Dr. Ron Adam abisobanura. Ni igitekerezo meya yangejejeho ubwo twari turi mu nama yigaga ku buhinzi bukorerwa mu mijyi maze umuryango ushinzwe iterambere n'ubuhahirano dutera inkunga y'amafaranga yubatse ibikorwa mwabonye. Ikigamijwe rero nuko abahinzi bo mu mujyi babona ingemwe z'imbuto mu buryo buboroheye, dore ko mu myaka nka 20 iri imbere imijyi izabituwe n'abatari bake. Ubuhinzi nk'ubu rero ni bumwe mu bazadufasha mu kwihaza mu biribwa. Iri rero ni itangiriro, ni ibikorwa bigikomeza ariko ubu twatangiye no mu karere ka Nyagatare, turizera ko bizanakomereza mu tundi turere. It is already continuing. It's already in, also in Nyagatare, and I hope it will be done in other districts. Abahinzi bo muri iki gishanga bo barishimira ko ubu bashobora guhumbika ingemwe nyinshi z'imbuto zitandukanye mu buryo bugezweho, dore ko uburyo bakoreshaga bavuga ko butari bukijyanye n'igihe ugereranyije n'ubuso bwa hegitari bahingaho. Muri rusange urabona ubuhinzi bwo mu mujyi buba busaba ko buba ari ubuhinzi buteye imbere cyane kurushaho kubera bugomba no gutanga akazi kenshi. Bisaba rero ko habaho ikintu kimeze nk'iterambere mu buhinzi. So batwubakiye ubuhumbikiro bugezweho aho dushobora guhumbika ingemwe zigere ku 60,000. Urumva iyo tugeze ku 60,000 n'ubuso bunini cyane kandi bukaba buterwamo ibihingwa bigabura mu rwego rugari, apana nk'ibi bintu bigabura gihe gitoya bikaba birarangira. Ikindi cya kabiri ni uko mbese igitekerezo bafite cy'ubuhinzi, guteza imbere ubuhinzi bw'umujyi. Urabona ko mu gihe cya COVID hari hakenye abantu bose ntibari bakiri mu kazi kandi abantu benshi baba mu mujyi. Ni ngombwa rero ko habaho ubuhinzi mu mujyi bw'umujyi bugenewe umujyi, bufata abantu benshi kandi bagahinga mu buryo bwishoboye. Ubuhinzi bwo mu mujyi butandukanye n'ubundi buhinzi kubera n'abanyamujyi bafite ubushobozi burengejeho. Ni byiza ko batangira gutekereza mu guhinga mu buryo bugezweho, ku buryo bagaburira n'umujyi bonyine bashobora kugaburira umujyi. Igishanga dufite gifite hegitari 100, urumva ni nyinshi cyane. Duhinzemo neza tugahinga kijyambere, twagira uruhare runini cyane mu kugaburira umujyi. Ubu buhumbikiro bugezweho bwitezweho kuzafasha abahinzi barenga 800 bakorera muri iki gishanga kubona ingemwe nziza z'imboga zahingwa mu mirima yitaruye cyangwa muri greenhouse zigatanga umusaruro mwinshi. Abahinzi bagahaza umujyi wa Kigali ku musaruro w'imboga ari nako bungukira mu ishoramari ry'ubuhinzi bwabo. Manzi Henry, TV1.